Umunaniro wose ubu ngubu iyo ngize kuba nabyaye umuhungu, aba agiye kungendera, akangendera muri kariya kazi. Ubu ngubu ntabwo mba ngiyeyo. Ubuse ndabigenza gute? Gusa icyo cyana kiri kuvugira hanze ra, kandi wasanga aricyo. Kanze ndebe. Isimbi! Karame, papa. Ngwino hano ubwire, ngwino hano ubwire, ngwino hano ubwire. Ariko nkawe igihe mba naguhamagaye ntabwo uri kunyumva. Ariko Ndavuga kangahe? Nyine nari nakwitabye, ni uko utanyumvise. Ni uko ntakumvishe se, ubwo runwa rwawe rukumariye iki? Ariko nk'ubu ngubu ngize uko nabyaye umuhungu, simba nibura namuhamagara, aba yibwiriza icyo nkeneye. Ariko kubyara umukobwa ni ugupfusha nabi kabisa. Nkaho ubundi nibaza icyatumye nkubyara, ubundi nyokari. Mama, si uri kumumbaza? Ntabwo ari wowe mwari muri kumwe mu bikari? Si we wakubyaye? Nimba yarambyaye. Yarakubyaye nyine, none nawe usigaye wumva umaze gukura, uzamuha ubwenge, kuko none nkeneye umuhungu. Ariko mwarambyaranye muri babiri. Njye sinakubyaye, ariko nageze nkubwira ko nakubyaye. Ariko ubundi nkaho ubuze umuntu uri kuvuga umusubiza amagambo adafite shinga na rugero. Uramuzi? Uramuzi? Mbabarira. Ariko wagwana izo nzu yuko bitaboneza amafaranga zaguze. Ngenda ngiye kubibwira mama. Ufite wakora kumva rugi ugahita umbona. Njye ntabwo nzabyihanganira ibintu papa arimo arankora, nkora nk'untoteza buri munsi. None se mwana wawe, kuri wabaye iki? Papa arankubise. Aguhora iki se noneho? None uriya mugabo nawe ko yaje kuba icyorezo hano? Nari namwitabye, yarangije arambwira ngo sinamwitabye, kandi pe nari namwitabye. Icyo gusa nicyo yaguhoye? Yego. Umve nkubwire mama, njyewe ubu ngiye kwigendera, kuko ubu buzima ndaburambiwe, ndambiwe kubaho nabi gutya, kandi ngiye guhamagara n'inshuti yanjye ndigendeye. Oya mwana wa, oya, ntiwabikora. Ubwo se ubwo wagenda koko ukaba unsize hehe? Ubu se imirimo wamfashaga nabifashwa nande? Ho ihangane, yego isiko azagera aho acururukwe. Oya, nta kwihangana, njye ndagiye kuko ndarambiwe. Nawe ntugenda ngo umubwire, wenda nawe mbabarira areke kurajya ahora ntoteza buri munsi. Umve, ndarambiwe, ndagiye. Wenda reka nkubwire, sibyo, ndaza kumwigisha, wenda numve ko nyine yaza gucururuka bikagenda neza, nkareba ko atazongera kugutoteza nk'uko agutoteza. Yes, sawa nyine, ndabyemera, ariko nawe nutabikora ntabwo ndi bwongere kukuvugisha. Aha njye ndarambiwe, mama ahora avuga ngo ibiki n'ibiki. Umve, reka nze mpamagare inshuti yanjye. Umve, ejo nzarara ngiye. Allo? Oui. Bimeze ute se inshuti yanjye? Meze gute se? Meze gute se si? Sha, bimeze nabi pe. Nyine ngiye nkeneye ahantu najya kwibera, ndi kubona mu rugo byandabuye. Nese ushaka kuba bisanzwe cyangwa ni ugukorera ibiceri? Umve, ni ugukorera ibiceri, niyaba bikeya najyayo, kuko mve ndarambiwe. Ewe, hari ahantu nzi bari bari gushaka umubebi, bagusaba gutanga amafaranga make cyane pe, ni 15,000 gusa. Urayemera? Nta kibazo pe, ahubwo mbwira ejo mu gitondo nzinduke. Ahubwo iyo ugumye ku murongo mbanze njye kubaza peti baho niba baramubonye cyangwa bakimukeneye. Mwire! Joella, ko niko umuntu uri gukomanga? Sha, genda umurebe, ngewe ndi kwirebera filime kuri Shine TV Promotion, nta mwanya mfite wo kujya kubireba. Aha, iyo Shine TV yawe? Mbega we, ko wabyibushye cyane! Ngira tuganire. Niko niki, ko mbona wabyibushye? Sha, ntabwo ubyibuha cyane, n'ubu iyi si ifite iry'abakire n'akagasheri kanjye kari kunyitaho muri iyi minsi. Njye nimere neza pe, ubwo se wowe bimeze gute? Sha, nanjye meze neza pe. Nese ejo wenyine ari kumva amahoro ari kunkoringa gushaka umukozi, mwaramubonye? Oya, ntabwo turamubona, ahubwo turamukeneye. Mwamukeneye? Nese wa mupetite wawe ari? Arimo hariya kwirebera. Filime kuri Shine TV. None se ubwo ngubwo iwanyu ntabwo baza kubigiraho ikibazo kuba atari twavuganye n'amayinite mfite ngo mpamagare meri wawe? Ntayo mfite, ariko nawe muvuganye hari icyo yakubwira. Hamagara mukuru wawe, ndabizi mwanyibingiriyemo, iwanyu ntabwo bahakana. Okay. Joella, Karame. Hano hari umuntu uri kugushaka. Ninde se kandi? Wa mukobwa witwa Nikita. Ameze gute se Joella? Ntameze neza. None se we hari umubebe wo mu cyaro wari w'inshuti yanjye uri gushaka akazi hano iwanyu. Sha, nabagize amahirwe, urebye uburyo imirimo yari igiye kunyica mu rugo. Ok, nimba ari uko reka njye kumuhamagara. Ubwo gahunda niyo ngiyo, ni ukumuzana agakora hano nta kibazo. Yego, Ariko amafaranga ni ayandi 15. Nta kibazo. Sawa. Isi ngo ufite amakuru aryoshye rero, ayo noneho urayagura. Ameze ute se? Sha, uzi ko kakadiru wari wambwiye ngo ushakire akazi nabibonye we. Yo, Imana ishimwe, umve ya miruho ndayiruhutse, umve unkoreye umuti pe. None se we gira vuba vuba, inoti 10 yonyine uba ugeze muri gare, reba no kuri feri n'agatike kaje. Ya merci, reka nze ngira vuba. Umve reka nzinga tuno twenda twanjye vuba vuba, nubwo ari dukeya ariko umve ndagiye pe, iyi miruho ndayiruhutse. Mwana, uko ndi kubona uzinze se ugiye hehe? Umve ndagiye ahubwo wintinza, umve ndagiye mama. Oya mwana, oya mwana, oya, oya, oya.